munsi w'itarikenye nyakanga kuri benshi nange ndimo ne nkubona itariki ya mbere tubona ubwigenge hari byinshi kwiriye kuba byarahindutse bikwiriye gukomeza guhinduka nimushaka ko abagabo muzababo kandi kubera hari amateka ubundi kuba abagabo nibyo uru Rwanda rukwiye nibyo mukwiye yabonye ibyandikwa ku Rwanda kenshi biyoborwa niba u Rwanda ari rwa rundi rwacu tuzi twanditse amateka yarwo mu maraso yacu iyo ushaka kwereka umuntu ko ibya kuvuga atari byo ntabwo ari ngombwa kurwana nawe urwana n'icyo aheraho ajya kwereka abantu ko ari kumeze ntabwo abantu twakwemera ko batwandikira amateka ndikwiye kubyemera amateka ni ayacu ubuzima ubwacu igihugu ni icyacu no gusanza iwawe no gusanza ahandi urwo rugamba ushobora kurutsinda ariko wansanze hano iwanjye mu mateka yanjye mu buzima bwanjye wampera he ntashobora rero keretse mu byemeye ariko mubaye mutyo ntabwo yaza ngo asibwe n'amateka yanditse n'ikaramu hagati y'amaraso biriya bijya mu ikaramu ni ibiki wino wino sinzi niba ari ikinyarwanda cyangwa ari amateka yanditswe mu maraso n'ayanditswe muri wino murumva aho bitandukanira nimushaka kubaho nabi muzareke wino isibe amateka yanyu yanditswe mu maraso y'abantu ni na byiza ko mbibwira mwebwe muri aha abenshi muri bato kugira ngo hano abenshi biganje no mu gihugu muri rusange imyaka 18 kugeza muri 30 nibo benshi muri hano benshi abanditse ayo mateka mu maraso yabo bari muri urwo rugero rw'iyo myaka mwebwe rero muri muri uru rugero rw'iyo myaka abari mu batari babandi banditse amateka mufite inshingano yo gukomeza ayo mateka niyo byaba ku maraso kugira ngo atazasibwa na wino rubyiruko mwebwe muri hamwe ugomba guhitamo nimuhitamo kwibera abasinzi nibahe n'abaje aha kutuhahurira bafite inyota nyinshi ariyo batekereza mubanze mu nyumve hanyuma nimurangiza nababwira iki waje afite inyota aba yishyize iruhande gato mu ntiza amatwi nabonye uyu mwanya mbabwire ubwo kandi icyo mbivugiye n'ejo cyangwa uyu munsi mu gitondo nahoze ndeba raporo ya Minisiteri y'Ubuzima nuko
banditse gusaba ka bagasa nk'ababirata ntibabisobanurire abantu ngo babyumve bamenye icyo kwirinda harimo imibare harimo ibimenyetso statistics zerekana ubuzima bw'abanyarwanda aho imibare igenda idasa neza ibintu bigenda bitera imbere kandi byinshi bikomoka yerekana ngo ukuntu ngo mugotomera inzoga ndabivuga uko biri ntabwo ndi mu binyuruhande ntabwo ari byabyanditse ndasoma raporo ariko uko bijya hejuru niko byangiza ubuzima bwanyu berekanaga ko bijyana n'indwara zangiza ubuzima bw'abantu hanyuma se kakazi muzagakora ryari muzagakora udafite ubuzima mujye mubyumva mutyo urabizi yarangwa abantu benshi batinya kubibabwira kubera ko iyo yabwiye ubivuze asa nk'aho ari we kibazo cyangwa bamubona ko we iby'amajyambere atabizi ngo ibyo ni byo bigezweho oya ibigezweho bizahoraho ni ukudasiba amateka yanditswe mu maraso yanyu ngo muyareke asibwe n'inzoga asibwe na wino wino tuvuga erega n'uyu munsi turavuga amateka yacu tuzi twabayemo atugejeje aho tugeze ariko uzasanga abakoresha iyo wino kwandika amateka yacu uko bayashaka uko bayumva cyangwa uko bashaka ngo abe kugeza n'uyu munsi yabonye ibyandikwa ku Rwanda kenshi uyoborwa niba u Rwanda ari rwa rundi rwacu tuzi wanditse amateka yarwo mu maraso yacu abo rero ni ukubereka ko ibyo bavuga atari byo iyo ushaka kwereka umuntu ko ibyo akuvuga atari byo ntabwo ari ngombwa kurwana nawe urwana n'icyo aheraho ajya kwereka abantu ko ari kumeze iyo uhora usabiriza iyo uhora wemera ko haba umwiryane hagati yacu iyo uhora uri aho wifashe mu mifuka ntacyo ukora ugenda mu nzira gusa ibyo ni byo ahera avuga ati dore abanyarwanda ni uko basa niko bameze ibyo rero uwabihaye abashaka kuduhindurira amateka yabibahereye iki ntabwo abantu twakwemera ko batwandikira amateka ndikwiye kubyemera amateka ni ayacu ubuzima ni ubwacu igihugu ni icyacu no gusanza iwawe no gusanza ahandi urwo rugamba ushobora kurutsinda ariko wansanze hano
iwanje mu mateka yanje mu buzima bwanje wampera he wampera ariko ndavuga ngo ndashaka kuvuga ngo waduhera he kuko ntaje nta wowe gusa nitwe nitwe twese nicyo mvuga ibyo rero nibyo mugomba kuba mwiteguye igihe cyose niba mushaka ubuzima bwiza niba mushaka kuba abagabo niba mushaka kuba ibyo mukwiriye kuba muri byo ibindi n'amagambo gusa guhangana mu magambo ibyo nta kibazo kinini yushatse uranabyihorera ugututse singombwa umusubize ariko uzi icyo ukora kandi ugomba kugikora sibyo nk'uko rero twari tumaze igihe nyine tutabonana nari mboneyeho uyu mwanya ngo muntize amatwi yanyu munyumve mbabwire ntibizambuza kubisubiramo nzongera mbibabwire n'ubundi igihe tuzaba tukiri kumwe iri joro rero nababwira iki tubyibuke dusabane abadaherukana ibyo birabareba murakoze cyane.